Ingaruka zirindwi zikomeye zakurikiraho abantu baramutse, ntekereza zikurikira ibi bintu byabaye. Icya mbere, ibintu ntabwo byongera kugenda uko byagendaga. Siko avuga se? Avuga ngo azabatsinda Kagame bo kavuna umuheto, naho ababunze amagambo byari byabananiye. Iri jwi ryamuvugiyemo rikamuhagarika kuriya ni rya rindi riba muri Yesaya igice cya 41 ku murongo wa 10, ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Indirimbo z'abahanzi zakoreshejwe ntayizayobora nka ya yindi, iriya ni iya mbere. Twizere yuko uriya mumama hari ikintu bamugeneye. Kubera iki? Abantu iri kugaburira hano ku mihanda ntabwo ari iyabo.